Twongere tubifurize kugira ibihe byiza, abakunzi ba Torotoro. Nitwa Niyoyita Jonathan, tukaba tugiye kubana muri iyi nyigisho y'uyu munsi. Uyu munsi turareba uburyo ushobora gusimbuza bateri yawe. Ushobora kuyisimbuza ryari rero? Nko mu gihe yashaje. Hari amabateri nk'iyo dufite hano, igira gute? Imara imyaka hagati y'2 cyangwa se 3, biterwa n'uruganda rwageze gute, rwayikoze. Icyo gihe rero iyo yashaje, uba ugomba kugira gute? Kuyisimbuza. Hari ibyo rero ugomba kwitondera mu gihe ugiye gusimbuza bateri yawe. Icya mbere ni uko ugomba kuba ufite ibikoresho bigira gute? Bikurinda. Murabona ko nambaye za gants, izi ziragira gute? Ziragufasha. Ikindi, amarinete nayo aba akenewe cyane, kuko mu mabateri harimo acide sulfurique ishobora gutumuka bitewe n'ukuntu bateri ikoze, ku buryo byakwangiza iki? Amaso yawe. Ikindi birumvikana byo nyine, ugomba kuba ufite imfunguzo zigiye zitandukanye zizagufasha gufungura bya bindi twita ibikondo ku maborone y'iki? Ya bateri. Twibutsa yuko bateri ubundi igira borone ebyiri, hari négatif, hari na positif. Ariko hari n'ibindi ugomba kwitondera. Icya mbere, ugomba kuza ku modoka yawe cyangwa se kuri bateri yawe utari kunywa itabi. Rwose ikintu cyitwa itabi cyangwa se ibintu by'ibishashi byaka nabyo ntago biba byemewe mu gihe ugiye gukora igikorwa cyo kugira gute? Cyo gusimbuza bateri yawe. Tuze kureba rero uburyo bikorwamo kandi mu buryo bwihuse rwose. Mwibuke gukora subscribe, ndetse munadusure kuri www.torotoro.rw. Mu ncamake rero, bateri mu modoka idufasha ibintu byinshi cyane, cyane cyane iyo ushaka kugira gute? Gucana moteri yawe cyangwa se gucana imodoka muri rusange. Bateri ibigiramo uruhare, kubera bateri ziba zifitemo umuriro utuma ibyo byose bibasha kugira gute? Kugerwaho, yaba se amatara, yaba se radiyo, yaba n'ibindi n'andi ma accessoires yose akoresha umuriro. Umuriro rero nta handi uva, ni hehe? Ni muri bateri, nk'uko nabibivuze. Ariko muri bateri buriya haba harimo imbaraga z'ubutabire, cyangwa se mu ndimi z'amahanga icyo twita chemical energy. Izo chemical energy rero, cyangwa se izo mbaraga z'ubutabire, nizo zihindukamo imbaraga z'amashanyarazi cyangwa se electrical energy, za zindi zidufasha ibintu byinshi bigiye bitandukanye nari maze kuvuga mu kanya. Icyo gihe rero, nk'uko nabivuze, iyo bateri yawe ishaje, nk'iyi ngiyi turi kureba hano, ni bateri iri sealed cyangwa se ni bateri ifunze hose, ntabwo ari za bateri biba bisaba kongera amazi. Iyi ngiyi yo iragenda igasaza ukaba wajugunya, ndetse hari n'ibipimo bigenda bibikwereka. Hari akajisho buriya kari kuri bateri, iyo kabaye umweru bivuze ngo bateri yawe yijugunye. Aho ngaho niho hantu hambere ugomba kumenyera yuko ishaje, cyangwa se iyo itangiye gusaza nanone ni hahandi ka kajisho gatangira guhinduka umukara. Ariko iyo ikiri nshyashya imeze neza, akajisho kaba kagira gute? Kaba gasa icyatsi. Ibi ngibi rero nabyo ugomba kubyitondera, hanyuma ukamenya uko uzajya uhindura. Mu guhindura bateri rero, nk'uko nabibabwiye, hari imfunguzo ugomba kuba ufite. Hari igihe usanga wenda kuri za borone ebyiri hose hakora urufunguzo wenda rumwe, ariko nk'aha nk'uko mubireba, borone iri négatif twakoreshejeho isupana y'10, bivuze ngo ni ziriya indication ziba ziri kuki? Ku masupana. Noneho kuri borone positif dukoresha isupana ya 12. Ibi nabyo nyine nabyo ugomba kubyitondera. Hanyuma iyo ugiye gukuraho bateri rero, nk'iyi modoka isanzwe nyine ifite ground cable cyangwa se ifite masse yayo ya ntuza ya négatif, icyo gihe ufata niyo ubanza guheraho. Urabanza ugafungura ya négatif, cyangwa se cya gikondo kiri gifite ibimenyetso bya négatif, cyangwa se ikimenyetso cyo gukuramo. Hanyuma warangiza ugahita usimbukira kuki? Kuri cya gikondo gifite ikimenyetso cyo guteranya cyangwa se cya positive, naho ugafungura, hanyuma ugakuramo ya bateri yawe ishaje. Iyo umaze kuyikuramo rero, hari igihe mo imbere usanga wenda ahantu yari iteretse hagize gute? Hasa nabi wenda. Icyo gihe biba ngombwa yuko wongera ukahasukura neza kugira ngo ushyiremo bateri nshyashya igiye ahantu hasukuye hameze neza. N'ubundi mu busanzwe uhasukura, ariko hari igihe hashira nk'iminsi wenda bitewe n'ahantu watembereye, ugasanga n'ubundi hagiyemo ibintu bishobora kugira gute? Kuhanduza. Ni ngombwa rero ko wongera kuhasukura neza kugira ngo na bateri nshyashya nayo ijye ahantu hagize gute? Hasukuye. Ubwo rero iyo urangije rero, umaze gushyiramo bateri nshyashya, urongera noneho ugahera ku kimenyetso cyo guteranya, cyangwa kuri cya gikondo kiriho ikimenyetso cyo guteranya, ukagifungaho neza, hanyuma ugashyiraho cya gikondo noneho cya nyuma kiriho negative, cyangwa se ikimenyetso cya kuramo, hanyuma ugakaza neza ibyo bikondo byose neza. Iyo urangije rero, nta kindi kiba gisigaye, urongera ugafunga neza. Hanyuma iyo ushatse ukora testing, cyangwa se ugasuzuma hano. Reka tubikore, turebe neza koko niba bateri yacu ifite ubuzima, cyangwa se niba ishobora koko kwatsa iyi modoka yacu. It's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. Murabona rero ko tumaze gusimbuza bateri, dushyizemo bateri nshyashya. Noneho tugiye gusuzuma cyangwa se testing, turebe niba bateri koko dufite imeze neza. Ngiye gucana maze turebe. Murabona yuko rero ni ibintu byoroshye cyane. Tuzasubire ubutaha. Mwibuka gukora subscribe ndetse no kudusura kuri w.torotoro.rw. Bye, ibihe byiza.